Ni Rugwiro Herve Amadeus. Rugwiro, umeze neza? Ndaho, ndashima Imana. Umwana w'itumba banavukana atatu. Ibihe bya Covid bimeze bite se? Ntabwo byoroshye ariko mu kanya bashobora kudorera. Okay, sawa. Rero ni Rugwiro Herve yanyuze mu makipe agiye atandukanye, yazamukiye mu ikipe ya APR, yanyuze mu ikipe Rayon Sports ndetse ni n'umukinnyi w'ikipe igihugu y'u Rwanda. Herve, muri 2019 nibwo mwavuye hamwe n'abagenzi bawe mwavuye mu ikipe ya APR mwiza mu ikipe ya Rayon Sports, Primus National League irangiye, uvuga ngo sezo ebyiri mwari mwasinye n'ubundi izararangiye. Rugwiro Herve, kugeza ubu ngubu no munsi tuvugana, Rugwiro Herve bihagaze bite? Okay, nibyo koko twari twarasinye, nari narasinye imyaka ibiri, narashoje, ubu ndi umukinnyi wa AS Kigali. Nibyo uvuze ko uri umukinnyi wa AS Kigali, ariko Rugwiro umuntu ashobora kwibaza akavuga ati ese Rugwiro Herve wari umaze imyaka ibiri muri ikipe ya Rayon Sports ndetse warahageze, biza kurangira kugira icyizere baguha muzigo wa team Rayon Sports, ni imwe mu makipe akomeye hano mu Rwanda, murashobora kwibaza se umuntu aba ari kapiteni mu ikipe Rayon Sports agafata icyemezo cyo kwivamo, byaje gute? Kuki Rugwiro wari kapiteni mu ikipe Rayon Sports afashe icyemezo cyo kwivamo akajya mu banyamujyi? Okay, burya football nyine uhindura akazi nk'uko haba ari amakipe atandukanye. Ibyo byose ni uko ibyo numvaga nshaka cyangwa se twumvikanye, ibyo numvaga nakumvikana na ekipe yariyo yose nshaka kujyamo, AS Kigali niyo yabyubahirije. Gusa kuvuga ngo hari ikindi kibazo kindi nari mfitanye na Rayon Sports ya rwose, ubwo ni uko ariyo mahitamo nagize bitewe n'uburyo banganirijemo. Ekipe ya Kigali kuva watangira kariyeri ubwo igiye kuba ekipe ya gatatu ugiye gukinira, nyuma yo kuba wazamukiye mu ikipe ya APR ndetse ari naho navuga ko ibigwi bya Rugwiro Herve byagiye bimenyekanira kugeza uje mu ikipe ya Rayon Sports. Gustave, adufashe gatoya turebe kuri aka gafoto abanza agashyira ubundi hanyuma mbone kukubaza ikibazo. Rugwiro Herve, no list urayibuka? Banda yibuka cyane. Urabona kuri nimero kane Rugwiro Herve. Iki gihe byari muri 2019, icyo gihe ikipe ya APR Football Club yatangazaga ko itandukanye n'abakinnyi 16 bose batandukanye n'ikipe ya APR icyarimwe, ndetse harimo n'abakinnyi bafite experience, abantu batumvaga ko ikipe ya APR ishobora kuba itandukanye. Iki gihe mubwirwa ko mutandukanye n'ikipe ya APR, wowe nka Rugwiro ku giti cyawe wabyakiriye gute? Okay, ntabwo byari ibintu byoroshye kubera ko iyo byose niyo ekipe natangiriyemo umupira, nari nyimazemo imyaka myinshi kuva muri academy nkajya no muri senior. Urumva rero kubibwirwa plus bitunguranye, byari ibintu bikomeye bigoye kumva, rimwe na rimwe ku muntu udakomeye umutima byari gutuma nafata n'ikindi cyemezo kitari cyiza. Rugwiro, ejo nibwo duheruka kwakira Mugiraneza Jean Baptiste Migi, icyo gihe wari kapiteni wanyu, nawe muri aba bakinnyi 16 icyo gihe yari mu bakinnyi basezerewe. Yatubwiye ko nka mukuru wanyu nk'umukinnyi wanyuze mu ikipe ya APR akaba yari icyo gihe yari yayigarutsemo, yababwiye ko kugira ngo mutihuta ndetse muzaza no gufata icyemezo kitari cyiza kuri mwebwe, icyo gihe basabye ko mwajya mu ikipe ya Mukura Victory Sport, mwese nk'ikipe yari imirakina Sekafa, wende iyo Sekafa ikaba yabafasha kuba mwahitamo ubona ama ekipe. Ese icyo gihe Rugwiro Herve, cyane ko ibutare nyine ikipe Mukura hebarizwa ari naho iwanyu, Rugwiro Herve waba uri mu bantu izo nama bazumvise cyangwa warazumvise wumva ibyo kuva muri Kigali ntabwo wabikozwa? Okay, ni ko ubundi gahunda twari twazipanze bitewe n'uko ibyo byose twari tuziranye, kandi Sekafura bizi ni yindi chance umuntu aba agize, ntawamenya hari igihe wahita ubona ekipe nziza. Rero twabivuganyeho, ariko urabizi nyine abantu ni bagari cyangwa se dufite intekerezo zitandukanye. Rayon Sports niyo yatwegereye turi benshi, kandi ari ekipe nziza buri muntu wese yakwifuza gukina, kandi yari ifite ubwo bushobozi kuko yari bukine Sekafa nayo. Ubona niho twabyerekanira neza ko wenda umuntu ari umukinnyi, ibyo ari byo byose ari uwo gutekerezwaho. Uvuze ko abenshi mu bakinnyi ikipe Rayon Sports ariyo yabegereye kuruta uko icyo gihe inama mukuru wanyu yari yabagiriye kujya mu ikipe ya Mukura Victory Sport, mwahisemo kuyica ku ruhande muhitamo kujya mu ikipe Rayon Sports. Nka Rugwiro, igihe cyose wari umaze mu ikipe ya APR, wari warigeze utekereza ko hari umunsi uzakina ikipe Rayon Sports?
Bon, sinari narabitekerejeho cyane ariko igihe bamwe mu bakinnyi bajyagayo nahise mbona ko bishoboka kuba umuntu yayikinira kubera ko ibyo ari byo byose umupira ni mugari ni mugari kandi ni uruziga naho utakina rero kuko abakinnyi akenshi nago turi abafana twebwe nago turi abafana turi abakozi rero ibyo ari byo byose nka Rayon Sports ekipi iri hejuru ntekereza ko wari we wese yatekereza kuyikina moto hanyuma ubwo noneho nyuma yaho nibyo Rugwiro Herve afashe icyemezo agiye mu ikipe ya Rayon Sports ndetse icyo gihe abareyo cyangwa se ikipe ya Rayon Sports muri rusange iza kukugirira icyizere muri rusange ukimara kwambara umwambaro wa Rayon Sports wiyumvise gute wiyumvise ryashyaka twabonaga Rugwiro mu ikipe APR nubundi uwo mwambaro wambaye umva ko hari ukuntu usa naho ukuremere kuko akenshi unavuga ko mu makipe aba akomeye mu gihugu wambaye umwambaro wo umva usa naho utandukanye n'indi myambaro ucyamara umwambaro wa Rayon Sports ukiwambara bwa mbere wumvise ko hari uburemere burimo nk'ubwo wabaga iyo wagambaye umupira wa APR ya bwari burimo ndetse cyane kubera ko nari mvuye muri APR ikomeye mfite n'abafana njya muri Rayon Sports ngira ngo ifite abafana benshi kuyirenza zose na ekipe za ziba zifite pressure kuko zihora zishaka ibikombe kandi n'ikimenyimenyi cyerekana ko najyanye ishyaka ngira ngo uribuka match za KCC hano nazitsinze ibitego Mazembe twarayitsinze kandi hari aho sinari imari kandi twari tumaze n'igihe tutitoza ariko kubera ko na ekipe ugomba gukina byanze bikunze wiyahura byanze bikunze kubera ko ziko byagera suive mu gihe utaba witwaye neza nibyo uvuze ko mu kipe ya Rayon Sports wakomeje kwitwa neza ndetse umva ko ari ahantu ho kuba wakomeza kuzamura urwego umukinnyi wese iyo akina aba yumva yifuza iterambere yava ku rwego rumwe akagera ku rundi Rugwiro Herve ubu tuvugana muri kariyere warigeze ugerageza amahirwe yo kuba wajya gukina hanze bikanga cyangwa warigeze utekereza kuba wajya gukina hanze ya byabayeho ngira bon bibaho inshuro nyinshi gusa inshuro imwe nari nizeye byaranze bitewe n'ibintu bimwe na bimwe gusa byaranze ntabwo byakoze cyo byari bon nari ndi muri Rayon Sports ngira ngo wari muri Rayon Sports nibwo watekereje kujya hanze byangiye byaranze burya buca mu nzira hari igihe nta byangombwa muba ufite hari igihe bitinda hari igihe se bimwe mu byo usabwa kugira ngo wemererwe kugenda cyangwa se kwakirwa n'iyo club cyangwa se igusaba utinda kubibona cyangwa se nunabibone bikaba ngombwa ko amaso bayagukuraho bakabishyura bakareba abandi reka noneho twerekeze mu ikipe yawe nshya y'abanyamujyi ni ikipe kugeza ubu ngubu hejuru y'ubunyamujyi bwabo noneho n'ikirango cyabo bagihinduye ndetse ubwo bakurikirana n'imbuga nkoranyambaga za RBA mwarabibonye ko ikipe ya IC yari noneho ifite logo nshyashya muri logo yabo nshya irimo Kigali Convention Center ndetse hakabamo n'utuntu ku ruhande tw'imigongo nivuga ngo ya migongo abantu benshi babona muri no mise abantu bashyira ku mashati ya Made in Rwanda cyangwa se inagaragaza ukurimba kwa ku myambaro y'abanyarwanda muri rusange reka mbere ku makuru yabaye uno munsi cyangwa se yagiyanze uno munsi ku mukinnyi Haruna Niyonzima ni fundi wa soka cyangwa se akaba na kapiteni w'ikipe y'igihugu Rwanda binyuze ku rukuta rwa Twitter rw'ikipe ya Kigali nibwo muri kuri uno munsi mu masaha y'igitondo ashyira igicamunsi batangaje ko basinyishije Haruna Niyonzima n'amasezerano y'umwaka umwe yasinye mu ikipe ya AS Kigali ni ikipe agarutsemo kuko yigeze kwikinira amezi makeya mbere yuko yari asubira muri Tanzania mu ikipe ya Yanga ariko uno munsi yaje kwigarukamo asinya amasezerano y'umwaka umwe muri rusange Rugwiro ikipe yawe nshya kumva kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Haruna Niyonzima agarutse muri ikipe ya AS Kigali ukibona no makuru yakiriye gute okay byanshimishije cyane kubera ko ngira ngo kuva natangira gukina umupira njye niwe mukinnyi nemera ku giti cyanjye nzi ko azi umupira pe mu banyarwanda niwe wahambere rero kuba tugiye gukinana
Njye ndabyishimiye na warabizi ko ndo umufana we kandi namukunda ni grand frère no bahabyatari ni kintu kiza rero ibyo ari byose ni ikindi kimenyetso cy'uko AS Kigali iri ku yindi level. Hanyuma Rugiro iki PS Kigali wayisinyi igihe kingana iki? Bon ni imyaka ibiri. Hanyuma muri no equipe ya Kigali Rugwiro mu bakinnyi tugiye kureba ubwo nagira ngo twite tunareba n'ishusho n'ubundi muri rusange equipe ya AS Kigali muri rusange mu bakinnyi kugeza ubu bamaze gusinyisha bahereye mu izamu Ntwari Fiacre muzamu wakinaga equipe ya Marine Denis Rukundo mwarakinanye no mu equipe ya APR ndetse muri ba bakinnyi 16 icyo gihe mwaje gutandukanira rimwe n'equipe ya APR hanyuma hakazamo kakure Mugeni Fabrice mu kibuga hagati wakinaga muri Kenya Butera Endur umukinnyi mwakinaye mu ikipe ya APR Robert Saba umwe muri ba rutayizamu batsinze ibitego byinshi muri Primus National League ari mu ikipe ya Kiyovu Sport hanyuma hakazamo umusore witwa Jire Gire Uwimana umusore ukiri muto nibizi Ramadan abasore bose bakiri bato hanyuma rero mu bakinnyi ubu ngubu bari kuvugwa mu basigaye hakirimo pending mu kubasinya ni Emery Bayisenga kuba kongera amasezerano mu ikipe ya AS Kigali ndetse by'umwihariko hajemo n'umutoza wungirije Jimmy Mulisa ugiye kungiriza coacha Eric Nshimimana ukurikije aba bakinnyi nawe mu bakinnyi bashya urimo ndetse no kongera imbaraga muri coaching staff akazamo Jimmy Mulisa isura ya AS Kigali urebona gute ni AS Kigali by'umwihariko muri mikino ya CAF Confederation Cup umwaka utaha ko ubushize bakomanze ku muryango w'imikino y'amatsinda urabona ino AS Kigali umwaka utaha ukurikije abakinnyi bahari nabo baguze ndetse no kongera imbaraga muri coaching staff ni AS Kigali urabona ko ishobora kwagira mu matsinda noneho yego ibyo aribyo byose ni equipe ikomeye urebye umwanya ku mwanya urebye mbese yari yubatse ku buryo bushoboka kandi ngira ngo na champion ishize yarabyerekanye ngira ngo yari ifite amahirwe menshi yo gutwara igikombe nubwo itagitwaye nkeka ko rero ibyo ari byose aho yagarukiye mu myaka ishize iyo byose izaharenga mu matsinda kubera ko tunasinya niyo gahunda ya ekipe nicyo batubwiraga ko kibaraje nshinga urumva rero ko byanze bikunze mbona bafite ubushobozi bwo kugeraho